Cyataka kandi hari umukene nari naracyemereye nk'umuyobozi w'umudugudu, bagatinyuka. Na n'ubu ikize. Ubuse nzakugire, ndagukuyemo ishati ntwanyishyura ibyanjye, ndagukuramo imyenda. Tuza. Nkuko nabikubwiye. Ahubwo uraba utayi. Ubona viyo wagira ngo mwese mwararwaye mu mutwe ngo. Reka, nta by'uburwayi, yaranyishe igikoma. Karapfuye burundu. Humura, humura. Niyo mpamvu twaguranye. Nzakugurira kandi. Uzangurira kandi, mwana. Bwite bwabujije iri se ngo hari injiji yagiye muri resitora. Gati kweri, none se wowe, reka nkubaza akabazo kamwe: iwanyu ni ahagana he? Twebwe iwacu hari hepfo kuri pisine. Ariko utunimero two kudusevinga nayo ntacyo, merci kabisa. Kandi murakoze. Nsange hano. Abandi narabahakanye, genda ariko w'igihugu. Oya, genda mwana, genda mumbwirire ansange hano, ntabwo nshaka kujya mu Ibidage niba ufite n'igihunga urabona. Gusa ibyo ni ibiki? Gusa ibi ngibi. Umva, nimba ukeneye kujya muri RIB, ibyo nibyo ntazi. Ariko narumiwe. Niyo mpamvu nasirimetse kukugeraho, usabye nyine uherutse kuntumaho umugorwa aza nyine ku Inkoko irahiye ubu, byarangiye. Mucoma mba mufite amagorwa zikotsa bya hatari. Nose ubwo ushatse ko Genda se, tambika ibibo. inkoko igiye muri Wama. ndabizi ari hano, ariko bazakizwa nabo babirekeye. Ariko ntabwo ari byiza gukubitana abantu inkongi, ntabwo ari byiza. Ubansobanurira uko yagezemo hano. Ntabwo ngiye mbigusobanurira bitewe n'impamvu runaka, uri kumva? Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up. Never gonna give, never gonna give. Ibi ntabwo bishoboka, ntabwo mbyumva, ntabwo ibi mbyumva. Ese kumbona usa nkaho urimo kwitotoba? We, reka nkubaze: ifoto y'umwana wanjye Alice yageze muri telefone yawe gute? Ariko mami, none se ubwumva ibyo bikaze? Oya, ntabwo bikaze. Ntabwo bikaze. Bashaka kumbwira ko bidakaze. None se Ugomba ubwo niba kumusobanurira uko musobanurira yagezemo njyewe hano. Reka, ntabwo njyewe ntabwo nshobora kugusobanurira. Ndavuze ngo uransobanurira uko yagezemo hano. Ntabwo ngiye mbigusobanurira bitewe n'impamvu runaka, uri kumva? Nshaka ikintu nshaka kubaza: ibinini nashyize mu kabati, nagiyemo nkabishaka nkabibura, byagiye. Njye mbaza ibinini nkora muri farumasi, ariko muto ko nta wundi muntu tubana hano mu nzu, ko nzi ko na mama biriya binini atabifata, wambwira ko byagiye he? Njyewe ntabwo mbizi. Umva muto, mbabarira, ni ukuri biriya binini bibuze byaba ari ikibazo gikomeye kwa muganga, nshobora no kwirukanwa ku kazi. Mbabarira umfashe. Ariko ibyo ni akazi kawe, ese gufashe nakubwiye ngo ntabwo ngiye mu bintu, nta nubwo ndwaye kandi. Ese urambaza imiti, njyewe urambaza iby'ibinini? Muto, urampakaniye koko ko nta binini bigeze ukuramo? Ntabwo mbyumva. Ntabwo byumva. Ntabwo mbyumva ibyo usobanurira, ntabwo mbyumva. Ubu se ifoto ye yaba yageze muri screen ya telefone gute? Reka mva mubwize ukuri rero, reka musobanurire byose, uri kumva? Umwana wa Alice yaje mu rugo aje gusura umwana wanjye Aline, birangiye barifotoza, bifotoza amafoto, arangije aza muri telefone. Ntabwo ibyo bintu byumva koko? Nawe ubitekerezaho nk'umuntu mukuru, nawe usanga ari byo. Oya, ndacyabyigaho. Uracyabyigaho? Ndacyabyigaho. Ariko nushaka utuzi. Ntabwo mva, ngiye kubyigaho kuko njye ntabwo nabyumva. Umva mubwize ukuri rero, buriya rero umuntu yumva ikibazo kandi akacyumva neza yitonze neza. Iyo akuriye kure cyane aratekereza, akumva yuko ibyo bintu koko bishoboka, kuko niba yarazanye telefone, yarangiza noneho umwana akifotoza, bakayishyira muri telefone, si cyo kibazo. Telefone yawe yayibonye atari Reka mbyigeho. Ewe, reka mbyigeho. Ubyigeho. Ariko nyine ikintu cyo kwigaho nawe utuzi, ukihanga utuzi, kandi wumva ibyo bintu, kuko mubwira ko ibyo musobanura ari byo. Ariko se mubwira gute ngo nyumve nta binini nafashe? Kandi iriya nda y'uriya mukobwa ushaka gukuramo Enye. igihe azagukoraho. Bw'inda? Iriya nda y'uriya mukobwa. Ariko wagiye uvuga menshi wahagaze. Ngiye nkoramo ndetse ndi muganga, hari ubwo nkora no mu bitaro. Ubu uri kubuza abantu kwijyana, ndanakwiyana. Aho ndabigira nka Ahubwo reka nkubwize ukuri, ninaguteguriye ahantu heza tugomba kujya kuganirira. Oya. Heza cyane ku mazi, heza byatanje. Ni ukuri se. Mbese ndabeshya? Ku mazi? Ku mazi. Uzi ko ntaragera ku mazi kuva navuka. Aha. Ntabwo mpazi. Nakokesheje ikintu bita ifi nziza. Kumva? Ubwo turenge twicaye mu mazi. Natwawishe tw'ubwenge. Twacikiye ku mazi, ni ukuvuga ngo ni gutera handi hantu wicaye n'umukunzi wa nyine, utera utubuye mu mazi, sibyo? Kugira ubuzima nyine. Sawa, tugende, ariko ndacyabyigaho. Hari ibyo ndi kwigaho. Ariko rero ntushaka ureke kwiga, kuko nawe utekereje neza. Oya, reka tubyige. Tugende, tugende, ahubwo merekeza. Shasi, uramba nkubwire, ubuze ibibazo mba mfite, 100,000. Ufite umukozi hano, nturebe imyenda turi kumesa uko ingana, amabase yaraboze, ibintu byose byaraboze. Mfite umukozi w'iteshamutwe, yarananiwe. Ubu namutumye kuvoma ariko ntaraza, ubu araza nka saa 8. Ariko reka ibyo mbireke, reka nkubwire ikibazo nari nifite nashaka kukubwira mu butumire. Uzi ko nakoze amahano. Amahano? Amahano bwoko ki se? Ubwo itari umugabo. Ngaho rero ubwo naza akakwirukana uzabigenza ute? Ko na muzehe amasambu yagurishije yamaze. Muzehe? Yose. Yagurishije atambajije se? Umva, uko iyazi yose. Ariko se utuye turetse he wowe? Rega naho rwose. Neza? Naho. Usigaye urara mu gitebo nk'inyanya, bite byawe? Oya rwose. Igikoma cyanjye urakizana? Igikoma cyanjye urakizana? Ntacyo najyanye. Njye kugira ngo ntumizeho abayobozi, inteko nyobozi yose iteranire hano. Urarenganya ni Bajye mu rutoki boshyira higamo ibihira byahiriyemo. None se abo ngabo muri mu rutoki urahatekera cyane mu gikoni? Umva nkubwire, iki byahira kirigata, ngiye kuguha igihano simusiga. Kandi icyo nzi, navuze ko aho nazakura umutuna, aho nazakura umugeni nzahakura umutuna. None reka mu gikoma nakinywe, uramutse warashyizemo ikintu cy'imbeba nkarugarama hano, ngiye kuguha igihano simusiga. Ubu se ureba none se ni njyewe wabyangiye nyine? Hasi. None se hirwa ntaho wari? Hasi nk'igihano. Njyewe nicara hasi yo muri kandi narabivuze, umubyeyi ikigo gira cyonse reka. We mumbwise koko aragurisha njyewe ntabizi? Ibyo byoroshye, yaragurishije. None se ni gute yatinyutse Nandi ku kugurisha? kabande. We, ni gute Rwose. yatinyutse kugurisha atambwe ngewe mukuru w'umuryango? Bose yaragurishije, nanjye barabimpishe, nashidutse byararangiye. Mwana wa, uraho neza? Mwana wa, uraho neza? Mama yambi, uraho neza? Nanjye yanjye, uraho? Disi warabyibushye, data we. Umuntu yabaye igikumwe. Warabyibushye disi. Mwana we. Yo. Sha, wabaye na mwiza cyane, wabaye inzobe. Yego, ntabwo ari cyane. Njyana ibaga mu nzu, mwana wanjye. Ese amakuru ya shangazi wawe? Neza. Ameze neza, yarakize se? Bari aho, bameze neza. Sha, ni ukuri Imana ishimwe pe. None se mbwira, mwana wa, mbwira, mukuru wawe yarahageze? Iyi yarahageze. Nuko yambwiye ngo aracyakumbuye, ngo azaza aho ategura ukundi. Reka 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 reka, kuki mutazanye? Simbizi, sinzi, yananiye. Ubwo se urumva nari bumutegereze? Akazi kaba kanzengereje, namwe ukamusiga koko. None se mama, wa mukozi wari ufite yagiye? Yewe Bikira Mariya we, umva wibwire, wimbaze iby'umukozi. Umukozi mfite ni urwandiko, ni umuntu w'umusaza ufite ubwanwa bwamurenze, ariko mu mutwe ni zeru. Mutazi umunda mwunda muntu mwese. Umva, bwana, njye wakubyaye ino Mwese myenda y'ifu. urankuburi. Ino myenda y'ifure. Mwese Y'ifure, ngiye mu murima, ndaje. Myenda yazanye ubuki se wowe? Ngiye kubatunga, ndabatunga mwebwe muri ikimoteri menamo imyanda ngo nzabakuramo ifumbire. Mwese Umva, witonde, witonde, witonde. Mugiyemo nonaha, mugiyemo umurima, ariko jya witonda muginga. Kandi umenye ko wabyaye abasore jyana nyine kandi. Nawe uhora uhinduranya abakozi. Ntabwo ubizi wowe. Ni umusaza. Ni ikintu cy'igisore cyakuze, cyakororombye, kireshya n'izi ndabyo, ariko mu mutwe ni zeru. Amesa imyenda akayirirwamo, ibyombo akabyirirwamo, yarananiye muri make. Mama, nawe hano hantu haba akazi kenshi. Akazi kenshi se kahe? Gukoropa, gufura, ego byose. Reka reka reka, nta kazi kaba gahari, ahubwo nuko aba ari iteshamutwe gusa. Nese yagiye? Magorwa namutumye kuvoma, ubu araza nka saa 10. Ko ni Magorwa? Ni mavuna ntambi ahubwo. Magorwa aje kukuvoma. Yewe soni, reka njya kukwakira mwana we, ngwino mu nzu nkwakire. Ibyo ngibyo ntabwo nabiheramo, iby'akazi k'aha ngaha sinabivamo, wigendere mu nzu. Kuko umuntu ukora ari umusaza, umuntu numva rwose nzagaruka n'umurebe. Wakoresha imyenda. Kirasa gite ko cyameza muhe? Cyangwa mu ifuni ya akica umutindi ariko ndakubita jyewe. Yewe. Stop, hagarara. Rekera kumesa mwana we. Nari nyigeze hagati n'ubundi. Hagati se wari waba utaramesa n'ishati? Agapira kawe se wari washyizemo udufaranga ra? Wikitwaza imipira, gira vuba. Usiga mu kanya wari unyishe. Ndavuze ngo wikitwaza imipira, gira vuba. Urashaka kuzura bya ushaka kuzura abapfuye? Ngaruka za bifu z'igikoma. Haguruka. Oya oya oya, ndarenga. Mpereza irindazi ryanjye. Mwese irindazi ngenda yacuruza ngo. Mpereza irindazi ryanjye. Urayacuruza? Umwambaro. Ikinyabiziga kiyazana hano njye. Uri murambabaza. Hari amapine umbonana. Ndakubabaza. Hari amapine umbonana. Amandazi njye wumva. None se usigaye ucuruza? Ibintu nakoreye uruganda rukora inkweto naruhagaritse. Haza umoja. Boda boda ndazica. Nawe ndaguca. Gira vuba, mpereza irindazi ryanjye. Ndavuze ngo mbare kabiri rimwe gatatu. Twatanga ibintu by'ibikoma kandi. Acirwa butura yawe rwose nibyo nsanzemo byose. Ndavuze ngo nzanire irindazi. Kura mu muginga. Ndavuze ngo mpereza irindazi. Mpambike ikidomoro. Kureka nabihagarika nkajya nk'umurego. Urimo urandenganya rwose. Kureka nabihagarika nkajya nk'umurego. Urarembuza amaso nk'imodoka igiye gukata, uri ikinyabiziga nakubise. Polisi ntiraguhagarika. Urandenganya. Mpereza irindazi. Mwese irindazi narikure. Muhinge. Ntabwo mfite rwose. Ibwiriza muhinge. Oya. Muhinge. Oya rwose. Muhinge. Oya. Mpereza irindazi. Mpereza irindazi. Mukinga. Urantunga urutoki ndi so. Urantunga urutoki ndi so muginga. Umva, vayo hano. Haguruka, ndakwishyirira umuyobozi. Njye namuhamagaye ngo nabikemure kino kibazo. Shit, none nje ubundi ko irimo iranenze. Nubwo telefone yanjye iri gucamo. Iki? Gira vuba vuba nabyo kwiruhutsa. Umva kandi umutwe uyikoreshe witonze, kuko nutitonda n'umuntu ushobora kuvamo. Nura umuranyire, ntabwo uri kubyumva kandi uzabyeceka. Ntabwo nshaka ko hari ikintu kizava. Nuramo ukuneje abantu nzakwigarama njyewe n'abagurira. Ubwo se mu bufaranga bwawe buba bwuzuyemo ishusho ya nini? Ushaka izavamo cyangwa izagumemo. Yanjye ko mukenyereyeho. Sister, uri muri karitsiye ko nari ngeze hano ko abashaka kubimenya aho kwakira wahandangira. Wa mukire w'ino hatuzi se? Ubu. Nimba ari ushaka uramanuka hano hepfo gatoya ubona igipangu gifite inzu nziza cyane. Aho ngaho niho uri bukatire, niho iwawe watera. Sawa sawa, kandi urakoze. Sawa. Nawe nzasarura. Ewe umeze ute mwana we? Umeze neza cyane rwose. Ese ko ndurabuhanye cyane utera intambwe nka nyambwana atera intambwe mu mbwija ugannye? Ugannye. Mbese nkubwire, meze neza rwose. Ntubibona se? Cyane. Erega ibirungo birimo biriyongera rwose, sigo narabagirana. Ntubibona se? Mama wese ameze ati, ariko nizere ko amata, nizere ko amata yabyaye amavuta, rya jana naguhaye ryakugiriye akamaro. Cyane, ahubwo n'ubu ngubu mpirindi ndumva atakugira. Aya mafaranga ni nk'amaraso, ntawe utayagira. Ngaho Ndakuyorera nkuye. Mpa, nta kibazo. Ngabanze n'amakuru, mama wawe ameze ati, yarorohewe se? Cyane, iwe koroherwa gusa se ahubwo. Okay, finish. Ibyavuzwe birasohoye. Cyane. Nahoraga mvuga ngo azakire. None se ahubwo mpangirira vuba mwana. Iki 100 ituze, undi ari 100, 100, 300, njye naguha kugeza ku mubare ugira aho ugarukira. None se ko nshaka nyine kugira ngo muzadusure mu mago hari iwanjye, umuhenda ushaka kumutwara, kandi nawe nizere ko utazambera nk'ibyana byanjye, ukazagira umuco mwiza, pana kiriya Ahubwo cyanyu. Utazambwira ngo uzanshyira mu myotsi, naba ngize amahirwe nanjye mvuye mu myotsi ubwo. Oya. Nanjye ariko. Uzajya urya ugaramye umeze. Aha, ntiwumva se? Yes. Ibyo nibyo nshaka rero. Ntajya ngo ushaka angahe? 100 cyangwa mpano 500 niba uyafite, nta kibazo. Ngo aya mafaranga nubwo nkwema 100 harimo nande? Ya, wagira ngo ncuruze isanduku z'amafaranga mfite. Jya Cyangwa utuza. ukora mu mifuka. Noneho ubwire mama wawe uti umutima iyo ukubuze utera ugutekereza buri gihe, kandi ameze nk'ikinyabiziga ntakubirwa kimwe kitajya gihagarikwa na polisi. Ndabimubwira. Yes. Aho uko se ubwo wampaye ayandi ko mbona urayafite se? Umubwire ngo azagutwara no muri za modoka z'abakomando. Kandi ngiye guhinga ibigori, ibijumba, indagara nazo Reka nzajya nkomeze. nzigura, tujye turya indyo yuzuye. Sawa, turi kumwe ngo sekirizani watakire. Umva ewana, uriya mugabo nzamurya, uzaba ureba, nzamurya, murya, murya. Ewana, mpaye 100 ari mpaye, nzayamurya. Ahubwo reka njye kwiga ibindi, azambona, nzamurya ahubwo. None se turakubona cyangwa dushaka? Ndashaka do. Ni byiza. Bimeze bite? Ndaho rwose. Bosi wa Saraha? Bosi we yagiye, ntawe uri hano. None se ya kamera uracyari kuyikoresha neza? Ya kamera se? Aha uza amafoto nyiriro, ndacyayikoresha. Noneho rero tuyibika mu buryo bw'ibanga, nta ribi. Nta ribi. Ibi rwose nyifitiye umutekano wayo rwose. Nta Bigira ribi. Ikibazo cya kamera, amafoto ndayarya, ibintu byose ko mwabintegetse rwose. Ubwo rero nizere yuko ibintu ari ready, kandi ntazagire n'umwe umenya ko ari wowe uyifite. Ese bosi, uri kunkanga ese ubwo bayoberwa gute? Nk'amafoto mfite mu nzu bazamenya ko nayo kuye, kandi ko ntajya nsohoka muri iki gipangu? Wowe ntuzayirate. Oya rwose, ntabwo nzayirata, kamera yo rwose iri mu nzu. Kuko babimenye nawe urabizi. Nkahita mfasa. No mu rwobo uri muzima. Numva uri kuntera ubwoba. Oya, nta bwoba, nta bwoba, nta bwoba. Waba ukomeje, kamera ifite umutekano kandi nta nzaza. Sawa. Sawa. Yego, shaka do. Ariko ntukamerere n'urugamba ugendayo, abanza guteka imitwe gusa. Narabikubwiye kabisa. Bayonge. Narabikubwiye, icyo kintu kiragutura mu mazi. Bayonge. Dore. Abantu ibintu ndakigira. N'ubundi bambwiye ko bibanza kugorana. Bayitonze. Tonze. Ndakijyaho nayo wigira. Ahubwo urapfira amaho. Aha, nabibonye mani, nabibonye. Uzi urabe. Uzi urabe noneho. Urese ubwo ukiriho cyangwa kikuriho? Bashannye. Noneho. Urashona. Urafata. Vamo dutahe, genda. Reka reka reka. Ya. Wabibonye man? Niko. Waje nkaguha ko haryo hariho ukiri. Urashobora ariko do isaka no gukata ibintu bisanzwe uhita ukata rwose. Ubushatse wanambuka. Arakeye se wana. Ifoto, dore ifoto. Sobanura nyine wayifashe ute koko? No, wowe no gutwika sitati niko kagire rero iyo nambara twitaye. Ariko rero nubwo mbona twatinze aha, bya bitara byahiye. Bishyira mu kuri kw'Imana. Byose byose. Ibitero uguze ejo bundi wana byahiye. Wari waguze kwande? Kwa Karenzi. Uzakubwira wumve paka byari Imana. Mwese ko nari. Oya, noneho ngiye umunsi ndigira narakurangiye kwa Mulisi. Kwa Mulisi ufite utuntu twa original man. Hahandi ndaje nyine ndahite nese kuki ubizi kuki wihutire. Kangira ahubwo tuzamuke man. Kiraremereye koko. No kujya nyibitse n'ahangaha wallahi. Iki ntabwo wagicyura ruguru iri. None se kandi wowe uje gukora icyaha muri salo? Boss, utari inzu uzana ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo uzi ibintu bingenza. Ibintu bikugenza se ni ibiki? Ako se mwagiye muvuga ibintu muzasohoza. 60,000 twavuganye kwa wambaye 30 ndumva yarambaye. Reka mubwize ukuri, si uvuga ngo naguha 50,000. Jya ugenda gakeya, si byo? Ariko boss, wagira ibintu byose ntabwo nzabishyira wemerewe kuza hano uze kumbwira aya mateshwa nk'aya ngaya uzi hano muri salo uje kunshura umwaka. Hano ibintu byose nzabishyira hanze, ibintu by'udupapuro mba numva ngo wateye amada abantu byara nk'abo mworoza ingurube kandi hano imitungo y'amata ni iyawe. Hagati aho ngaho ugize ikintu uvuga ntakubeshye, ntakwirukana. Ntabwo ushaka amafaranga. Ariko nawe twasohokana mudakora. Ntabwo ushaka amafaranga tuzajya ukorera hano. Kuri iki gihe ndagufite hano. Kuri iki gihe uramfite? None se ubundi urifuza iki? Ese si amafaranga yanjye nshaka kujya yame ubundi twe wakwishyura buri nshuro amafaranga ugenda ugatora kuri mugana ngo utange amafaranga. Simbizi, ahubwo urabyumva hanze. Nyine genda. Iyo telefone madamu ibindi urabyumva. Genda tuze tubivugane hano. Ibintu by'abakobwa winjizamo hano wahageze nko mu ibagiro. Uzagira ikintu uvuga tuzapfa ubusa. Rero nako tuyabiganiraho. Uba ugiye ariko. Akoze nka bariya nkawe uri umuntu yamwirukana agatangira akavuga kandi yavuye mu cyaro ari imbwa rubebe y'aho ngaho ya feke. None kuko wizanira umuntu hano agashaka kukwituniraho. Barakirukana akihorera. Ngende tuze tubivugane. Halo? Umva se, duhurire kuri ya bare ndagushaka. Sibyo? Gira vuba, tebuka kandi. Iminota mike ndaguhaye iminota 3. Umaze kwitunganya buri kimwe cyose ugikoze, none duhurira kuri bare. Sawa? Sawa sawa. Gadi. Gadi. Warangije kwitunganya se nguze gutuma. Ngabe ugende ndashaka kugutuma i Kigali. Ugende kwa mujyomba wawe kwa nyokorome. Hanyuma ugende umuntahirize. Niba ibijumba mbona kundi ibijumba biheruka kubirya kiri hano. Munshyirire. Nese ubwo ndahamenya. Urahamenya? Twavuganye ko muri buhurire muri gare. Amundi kamfite iki kibazo cy'amatsiko. Ko ngiye i Kigali. Warangiye kwa kaka nkakatira kwa mama. Mama wawe rero ni umukobwa mubi cyane yarananiye nanjye. Papa. None se yagiye i Kigali gupagasa gukora akazi k'ububoyi. Arangije azana inda yawe. Amaze kuyizana araza arakubyara ahita guta. Hari ubwo umuzi neza nyoko se ku mafoto umuzi? Ni ku mafoto. Ubu se wajya kumureba ngo nuko ugiye i Kigali? Reka rero nkubwire mu Gadi mwana wanjye. Sinjye uzi? Ngaho genda ujye i Kigali nuza nzakubwira neza amavu n'amavuko yawe. Hanyuma rero ngaho mbasuhuze. Ngaho genda mwana wanjye. Hanyuma umubwire azaguhe ya mafaranga. Kandi shahu nituyabona tuzahita tugura umufuka w'umuceri tunawurya. Harya tubuheruka ryari? Kera mujomba yaje kuri Noheli. Yewe we tuzabatwika umudugudu bakaza ubwenge barabeho. Turabarengaho, turahita tubarengaho kuri ariya mafaranga. Uzabimubwira. Yewe uti ni 300,000. Turahita harya ngo uragenda na moto. Yego. Ubundi harya ari wayigendaho. Ni ubwa mbere nzakina n'abana b'i Kigali na Godiyo. Yego mugende amahoro. Hanyuma ubwira nyokoro maze kumpamagara ambwire ko wageze amahoro mwana wawe. Hanyuma ibindi byose tuzabivuga. Hanyuma ntabwo ndubwibagirwe kubera umuceri. Yego. Umwana wanjye agiye yishimye, ariko ndashaka ko abaturage bo muri kaza ubwenge nzabarengaho ariya mafaranga. Ndaje nyakoreshe turye hiti. Ndabereka abaturage b'inaha bari bazi ko ndi mu cyiciro cya mbere. Ndaje mbereke ndagera mu cya gatanu. Mbereke rero nagende abansuhuriza ariko we. Nibagiwe utuwani tugende noneho nta kintu uri buze umbwira ngo mwanya tugende makwiki. Ese mwana utambwiye iki? Wa mudodo wo muri pasiteri ku murenge musigaye mucatana. Ubwo wanyinjira ibite bana. Njye narabimenye rero. Wabanga kumbwira. Ariya nyine. Asigaye mbanira nabi nabi. We yaguyemo warumva. Reka. Nasanze yaraguyemo. Ariko nyine ibyo nyine we numvishe tukajya no kuzansura ariko. Okay. Ahubwo wowe tugende mwerekeye amatara ni ingenzi kurusha ibindi. Tugende uhanye. Ndimo kwereka uko ameze. Kujya kugura ahantu hari ibintu by'ipirate kandi ubwo si amatara gusa. Sinabikubwiye byose. Tugende ntacyo ubanze nireba ingenzi cyane mfite n'umushinga wo kuzuba. Tugende ntacyo. Umuhanda si kumara tinzira. Ibintu byose byameze amasaha ngaha atarakwera. Kwamuketa wari uriye kwegera mama ko nakubwiriye ko tugomba guhura ngo wabwiye. Sinagutanze kashaka akazi wowe. Ndagashaka boss. Uragashaka icara ngo tuvugane. Ushaka akazi. Ushaka akazi. Ndagashaka rwose. Mugiye noneho. Uri nshaka kujya kundangiriza wanjye. Ndi ready. Sibyo? Ndi ready rwose. Hari ibintu nyine nshaka kumukurenyeho akarangira ukamurangiza kumva ndashaka rwose ndabita mbishyira mu bikorwa byihuse. Bishyira mu bikorwa. Ushaka amafaranga kugira ngo 5,000,000 niba zigejeje kuri konte ntahita bikemuka byihuse. 5,000,000? Si 5,000,000 kumva uzi si 5,000,000 zose mani nizo ciye. Ahubwo urazongera. Kandi akazi ntabwo koroshye. Uraziko reka njye tuvugane neza. Ndagukubita amafaranga kumva 500,000. Kugira ngo nkore staff bakoze muri 500. Ariko rwose urebye neza nta kazi karakomeye. Reka mubwire amakira nyuma yagiye kugira ngo nkubwire. Ndaguha 1,000,000. Nta kibazo rwose. Urabirangiza. Minisitiri bayi byihuse. Wakanone reka mubwize ukuri. Noneho niba ariko bimeze twese kuwa mbere sibyo ntabishora n'iyanjye nugira ikibazo ni uguhanagura. Ubwo kuwa mbere kuwa mbere saa 2 za mu gitondo. Saa 2 ugomba kuba umwakatsi uhanagure mushyire imiyaga. Kunza nk'umucengezi uravuga ibisawa kiryamye nigende bwazire umva se mubwiye nibanye umva se njye nakwisemo nkwizeye zikari umwice nta karitsiye tugira. Okay. Ndagira ngo ukore umuti kuwa mbere saa 2 sawa. Harongera aranyandikira mani. Reka reka. Wallahi. Nakwandikiye gusa. Nanjye ngo gusukubira kure wabona. Tuba tuganira yuko umwishe amabanga yawe undi umwishe iki? Password ndayizi ko nzabisoma. Ntabwo mani biremezwa neza. Nabibitse nabi ibyo nshaka. Ariko ibintu wakoze wowe. Use bino bitaro tuzabigenza gute? Muri se tuba tunamubuze. Ubwo tumubuze n'ejo tuzasubirayo. Bahita banze mubwire ijoro ryiza mani. Ni ifoto isanzwe nta bintu birenze. Nawe warapfuye. Ndaranye n'umwenda wowe. Wowe. Njye ntabwo ndaryama. Ako se kutabaye story za cyacyana mani. Story. Njye narabipoye. Ako se wanyeretse ibyo akwandikiye. Nta birenze ambwira ijoro ryiza. Nangiye kumubwira ibindi. Kandi urumva bigushimishije birenze. Nawe use wowe wabimbwira bikangera ahantu. Reka reka. Ahubwo arakugaburira se? Witonze. Nta biciro bifite. Hajye muranga. Niyo matara nyine twari tugiye kugura kwa Mulisa. Urabutari ejo nzasubira. Nayabitse. Nzasubira n'ubu ngubu nuko nyine ari cya kirori. Twanabikuza ndi ariko nta leta. Ndabona navuyeho. Ahise avanura yini nanjye reka njyane. Ryama. Nta gahunda rwose. Yera cyane kuri Fedimani ntabwo ndi businzire. Ndarota Imana. Urarota iki se? Ushaka kumurota se? Ushaka kurota amabuye. Bamuteza. Alo. Ah, mawe usigaye nkunda wabaye kamera uzi amafoto nsigaye ndya. Nshaka rwose ubu ndi hejuru. Ese hari ibindi mwambwiye nzabikoresha ko nzi ko ariyo kwifotorezaho kamera ikora iki? Utuvideo. Mawe ahubwo njye mfite n'ayandi makuru. Numva hari ibintu by'urupapuro ngiye mba numva.